Ikaze ku mwanya w'iteganyagihe mwateguriwe na Meteo Rwanda, mugiye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire. Kuri tariki ya 15 Werurwe 2024, mu bice byinshi by'igihugu habonye imvura. Turakomeza guteganya imvura no ku itariki ya 16 Werurwe 2024. Reka duhere ku muyaga uteganijwe turebe uko uzaba umeze. Umuyaga uteganijwe ni umuyaga uringaniye, uzaba ufite umuvuduko uri hagati ya metero 4 n'6 ku isegonda. Uyu muyaga rero uzaba uturuka mu burasirazuba ndetse werekeza mu burengerazuba bw'igihugu. Ku masaha y'igitondo hari ibice by'igihugu biteganijwemo imvura. Reka tubirebe duhereye mu ntara y'Amajyepfo. Mu ntara y'Amajyepfo hateganijwe imvura ni mu karere ka Huye, aka Ruhango, Kamonyi ndetse n'aka Muhanga. Ahandi hasigaye nta mvura ihateganijwe. Imvura kandi ku masaha ya mbere ya saa sita mu ntara y'Uburengerazuba ntaho iteganijwe. Bivuga ko uturere tw'intara y'Iburengerazuba twose tuzarangwa n'ibicu byiganje ariko nta mvura izagwamo. Igipimo cy'ubushyuhe muri iyi ntara ku masaha ya mu gitondo kiri hagati ya dogere Celsius 12 na 17. Mu ntara y'Amajyaruguru hateganijwe imvura mu turere twaho twose ku masaha ya mbere ya saa sita, naho igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 14 ndetse na 15 mu masaha y'igitondo. Hateganijwe kandi ko uturere twose tw'intara y'Iburasirazuba natwo tuzabona imvura ku masaha ya mbere ya saa sita. Muri iyi ntara igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 16 ndetse na dogere Celsius 18. Umujyi wa Kigali nawo mbere ya saa sita turateganya imvura, ndetse muri uyu mujyi imvura igipimo cy'ubushyuhe kikazagera kuri dogere Celsius 18. Ku masaha yo ku gicamunsi turateganya ko imvura izakomeza, ndetse mu turere twose tw'intara y'Amajyepfo hakaba hateganijwe imvura. Ahazashyuha kurusha ahandi ni Kamonyi, aho igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogere Celsius 28. Mu ntara y'Iburengerazuba naho hateganijwe imvura mu turere twaho twose ku masaha yo ku gicamunsi. Hateganijwe ko akarere ka Karongi kazagera kuri dogere Celsius 28. Mu ntara y'Amajyaruguru naho hateganijwe imvura mu turere twaho twose ku masaha yo ku gicamunsi, ndetse Gakenke iteganijwe ko ariyo izaba ifite igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru kizajya kuri dogere Celsius 26. Mu ntara y'Iburasirazuba turateganya ko imvura izakomeza kugwa no ku masaha yo ku gicamunsi, Nyagatare ikazagera kuri dogere Celsius 29. Umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo imvura ku masaha yo ku gicamunsi ndetse na dogere Celsius 28. Dukomeze turebe iteganyagihe mu minsi itatu iri imbere. Turakomeza guteganya imvura mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu, nubwo ubuhehere bw'umwuka bwagabanutse mu karere duherereyemo n'imvura iragabanuka, ariko nanone turayiteganya bitewe n'inkubi y'umuyaga iherereye mu nyanja y'Abahinde. Iyi nkubi y'umuyaga rero ikazana ubuhehere bw'umwuka mu karere duherereyemo. Niyo mpamvu rero ku munsi w'ejo dukomeza guteganya imvura ndetse no mu yindi minsi iri imbere. Hateganyijwe kandi ko izuba rizarasa saa 12:01 za mu gitondo rikarenga saa 12:16 z'umugoroba. Murakoze, tubifurije kugira weekend nziza.